ikaze. Iyi ni Imbabazi TV gatatu, ngira ngo uri kubibona. Mu bibazo wibaza nanjye nibaza, nyuma yuko M23 ifashe Goma, nyuma yuko M23 ibitangaza bibaye rwose, ngira ngo ya mana y'igihugu handi gataha i Rwanda buno yatashye muri M23, ariko yarabafashije cyane rwose. M23 ifite strategique zigera kuri ebyiri, nabo ubwabo bivugira cyangwa eshatu. Hari uguhirika ubutegetsi bwa Gisekedi, hari gufata Bukavu, hari no gufata Kisasa. Ese ikiri strategique cyihutirwa cyaha umugisha M23 buniki? Buriya bibaye byiza, ibyifuzo byose uko ari bitatu babigeraho kuko nimba barageze Goma abaturage bakabona no kwishima bari mu kubyina, bari mu kuvuga ko babakirira abajura, bakirira n'imitekano mikeya. Ibyo byifuzo byose Bukavu bayifata, Kinshasa bakayifata, sibyo? Goma barayifashe, bakajya Kisasa, bakahafata Kinshasa, bagakuraho Gisekedi. Gisekedi nimba arimo kwanga kuganira nabo, nimba kibasuzuguye ko nta mbaraga bafite. Gisekedi yaranze ntabwo yemera kuganira nabo, bazimwereka bakamusanga Kinshasa, hanyuma bagahabwa igihugu. Uriya bariya bahungu ngiye numva rwose ibyifuzo byabo byasubizwa, kuko abaturage barimo kwishima, kandi aho kwishima kuri niho Imana iba iherereye. Gisekedi rero mpamya ko navuga ni M23 amahirwe yagera kuruta yandi nuko yafata Bukavu kuruta uko yakirukira gufata Kisasa no guhirika Gisekedi, kuko Bukavu ni M23 ifashe Bukavu izaba ibonye imbaraga mu rugendo. Buriya hari ukuntu ushobora kurwana ugafata ahantu hato, izo mbaraga naho hantu hato abafite n'imbaraga nke, haba ari hato. Buriya bakeneye rero imbaraga za Bukavu, ndetse bagakenera n'imbaraga z'aba bantu bose. Iriya mitwe yari yaratatanyije, ikabanza ikabegeranya, izo mpunzi zose ikazegeranya zari zarakuwe mu byabo, izi mpunzi zose ikazicyura, ikazihumuriza, ikaziganiriza, ikazigira umwe, ahubwo hakavamo, kuko n'ubundi niba umuntu amaze imyaka 20 mu buhungiro ukamubohoza akabona amahoro, azagufasha kurwanira amahoro, kumubwira ngo yagufasha kurwanira amahoro asigaye. Noneho ubwo rero no kugira ngo ibona hituza aba bantu ni benshi cyane. Abakongomani bahunze ziriya ntambara z'inyeshyamba za Wazalendo zabatesheje umutwe, ba FDLR n'abandi n'abantu bisaba ko mu kubacyura no kubegeranya ni energie, ni imbaraga nini, ariko byiza ko byakora rwose bikozwe byaba ari birushaho gukomeza kuba byiza. Rwose ni byiza, bafite strategy nziza yo kugarura umutekano wo gucyura impunzi zimaze imyaka 40 yose zizerera zibuze uko zabigenza. Ariko M23 iramutse babwiye ngo umutekano wabonetse, muze mugaruka mu masambu yanyu muhinge, murye munywe mutuze, mujya musinzire, nta bujura nta kwirukanka, byaba ari byiza. Ngira ngo rero ifashe Sud Kivu na Nord Kivu, yabibonye imbaraga zayisunika ahubwo no kubohora abandi baturage bafite ibibazo nk'ibyabo, kuruta uko yabohora Goma n'uduce tuyigize. Ntabwo imbaraga zaba zihagije. Buriya kurwanya umwanzi neza ni ugusunika akajya kure, akajya kure, agatsindwa ku mugaragaro, agahunga akajya kure, byaba ari byiza kurusha. Kuko Kisekedi nimba atarimo kureba M23 akareba u Rwanda, arimo kureba kureba imirari, yakabaye areba M23 n'ibyirarwanda, bakaba aribo banegose, akaba aribo baganira. Nimba arimo kwanga na M23 azashiduka M23 musanze Kinshasa, hanyuma imubwire ngo uzamura amaboko twumvikane. None duhumurize perezida w'u Burundi wavuze ngo u Rwanda rwitegura gutera u Burundi, tumubwire ko nta gahunda ihari u Rwanda, ko nta gahunda ihari yo gutera u Burundi, nubwo ntari umuvugizi wa Repubulika y'u Rwanda, ariko u Rwanda ntabwo rushoza intambara mu bihugu. Ariko se ubwo yabibwiwe na Kisekedi, yabibwiwe ubwo n'ubwoba babimubwiye, nahumure u Rwanda
u Rwanda ruri mu gihugu cyarwo rurinze umutekano w'igihugu cyarwo kereka u Burundi niba bushaka kuturasa. ndayishimiye ijoro ritambutse yakoresheje inama ahamagara abadiplomate ngira ngo nubwo ari mu ndimi z'abanyamahanga ni nk'abambasaderi bahagarariye ibihugu byabo mu gihugu cy'u Burundi, abatangariza ko niba nta gikozwe nimero ya kabiri kuri Kongo ni u Burundi. Ariko nje nkibaza ese nimero ya mbere yaba ari iyihe none ko u Rwanda rutari rwo ruri gutera Kongo, nubwo yabigarutse avuga ngo u Rwanda rwateye Kongo ngo ariko nimero ya kabiri ruzatera u Burundi. Nyine abanzi banga u Rwanda barimo kuvuga ikintu kimwe, barimo kunanirwa kureba M23 n'ibyo irwanirira bakareba u Rwanda bagakomeza kurutwerera kujya muri Kongo. Nta nyungu u Rwanda rufitemo cyane kuruta M23 irimo kurwanira bene wabo b'impunzi mu gihe u Rwanda rwo rubabajwe n'uko impunzi za Kongo ziri mu Rwanda kandi zifashwe neza zifite umutekano zitayidukanga. M23 rero sinzi impamvu batarimo gushaka kuyimenya no kuyireba. Barebye igoma bakajya kwitegereza igoma bakareba ukuntu abaturage bishimiye M23. Mbo bafite ubwoba bw'iki? Iyi ni Imbabazi TV gatatu tuguhaye ikaze udusuye ubwa mbere inkunga yawe kandi subscribe. Aha ibiganiro bihoraho shuti zacu zakadasohoka. Ngira ngo twerekeje mu majyaruguru n'ikirere ntago kimeze neza, ariko uko biri kose turi mu ntara y'amajyaruguru, cyakora ibindi byo nibanga ry'abanyamakuru. Ntabwo ari ngombwa kukubwira akagari n'umudugudu n'umurenge cyangwa se n'ibindi, ariko kimwe cyo dusuye umuvandimwe ukuze mu myaka wabuzi mu by'abakoroni nyuma yabo na mbere yaho. Niyo mpamvu tugarutse kuri iki kiganiro. Ngira ngo rero mu karere k'ibiyaga bigari hari icyuka kibi cyane. Urebye Cyril Ramaphosa ibyo yavuze ngo u Rwanda nta gisirikare rugira ni nk'ibitutsi, ngo ni umutwe witwara gisirikare ariko ntabwo ari igisirikare. Ubwo nta gihugu gihari. Nta gihugu gihari. Nta gihugu gihari. Bisobanuye ubu ni umutwe. Umutwe se ubaheye. Ubundi mu bintu bigize igihugu ngira ngo n'ingabo zibamo cyane. Kuko igihugu kitagira ingabo se kibaho. Ntabwo kibaho. Ariko bajya bavuga ngo Busuwisi nta ngabo bugira, ariko nabwo burazigira ahubwo zikaba zitari ingabo. Hari umutekano ariko sina ngombwa ko ingabo zihaba, bo bifitiye umutekano wabo umwimerere. Sasa rero ngira ngo rero nabwo urumva n'icyuka kibi. Cyril Ramaphosa avuze ibyo ndetse asa n'utanze warning ivuga ngo ingabo ze zarahashiriye, ngo ubu rero ntabwo yemera ko hari izindi ngabo zapfa, kandi azigereka kuri RDF, kandi akagaruka akavuga ngo nta gisirikare u Rwanda rugira, ariko akavuga ngo ingabo ze zishwe n'igisirikare cy'u Rwanda. None se ko avuga ko nta gisirikare gihari, ko ari umutwe kandi arimo kubyangiza gutera. Ubundi uwo mutwe niba abona ko ari umutwe nta gisirikare u Rwanda rugira, ntabwo yari akwiye kugira icyo abivuzeho n'icyo abikozeho. Uwo mutwe akawambura intwaro. Ni umutwe mbese ngo ni umutwe witwara gisirikare. Ariko si ubwo si imvugo nyandagazi ko igihugu kimaze imyaka 30 n'indi oya cyarose ubwigenge independence. Twebwe wibuka ko nta ari woni ari umuryango w'abibumbye, twe nta ngabo tugira, ahubwo twe zinaturinda ntazo, kuko dufite ingabo zirahari zirinze umutekano kandi zihagije, zirize ku mupaka ku mugaragaro. Uyu munsi rero wa none ntabwo numva ukuntu Cyril Ramaphosa wavuga ngo u Rwanda nta ngabo rugira, ariko urumva atasuzuguye igihugu cyose. Ahubwo se araruzi maze imyaka ibaye myinshi rwibohoje, maze rwibohoje nta ngabo rufite. Ntabwo bishoboka. Ubwo se byashoboka, ariko si u Rwanda ubundi ni ukurwumva, ntabwo aruzi. Ntabwo aruzi, yumva babandi barwanya u Rwanda barwanga baruvuga nabi, nawe agahita aruvuga nk'ibyo bamubwiye. Azasura u Rwanda arebe, yitegereze, bamwereke ibyo adafitiye amakuru, babimwereke. Yere kujya avuga rero ibintu yabwiwe, ajya avuga ibintu ibi cyangwa yumvise. Ngira ngo rero ubwo ukurikije ku ibyo uri kubona ko hari nk'ikintu kiri kuzengurukamo kimeze nka Satani. Niba South Africa wumva bavuze ibyo, i Burundi bakavuga ibyo, ariko nanone tugarutse Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda yabishubijeho, avuga ko u Rwanda rufite ingabo, u Rwanda rufite umutekano, rufite uko rugenda, rufite uko ruteye,
na Excellence nyakubahwa perezida wa repubulika w'u Rwanda abivugaho, ndetse yenda bo batarasubiza ni abarundi, ariko mpamya ko twabwira abantu ngo nibahumure, u Rwanda rufite umutekano kandi rugushakira n'abandi, tuwifuriza n'abantu bajye babyumva umuhangayiko nugabanuke, koko mpamya ko byinshi babivugishwa n'ubwoba na satani ubura bashuka babeshya babwira amakuru atari, ariko dusabe abasenga nanone, iki ni igihe cyiza cyo gusenga, basengera aba perezida, basengera aba minisitiri, bahure bagire umutekano, koko urabona ibi bihugu wagira ngo n'abasenga bataye amasengesho yo gusengera abayobozi b'ibihugu, kuko urabona harimo ikintu twakwita jugujugu. Ariko iyo nkunga ntabwo bayisaba, bishoboka ko batayisaba ahubwo bakumva biringiye imbaraga zabo, ariko bakwiye kunganirana n'abatambyi, kuko abatambyi kera babaga bari kumwe n'abayobozi b'igihugu, bari kumwe n'abahanuzi b'Imana, ibintu bikagenda neza. None ubu rero bagenda babivangura, y'ibintu bitari hamwe nyine biratandukana. Inkoni eshatu iyo ziri hamwe zihambiranyije ntawe wazishyira ku ngo zivuna, ariko imwe ugenda uyivuna. Ubwo rero niba tegerana ngo bongere bagire ubumwe, abahanuzi, abatambyi n'abayobozi b'igihugu babe hamwe, bakorere hamwe, hanyuma Imana ijye ibazanira amakuru bari hamwe, rwose bazanyanyagira usange barangira. Kuko urabona Sadeke n'uyu muryango uri muri ibi bihugu birimo na Sauza, Nigeria, Burkina Faso, ni muri Afurika, ariko ni ikiryango kinini cy'abanyaburayi bazi, ni nacyo gikomeye, wacitsemo ibice. Noneho na EAC irimo u Rwanda, Ubugande, Uburundi, Kongo, Sudani y'Epfo, Tanzania, Kenya, ibihugu bigeze mu 8 niba ntibeshye, kuko niyo ufite nk'uruhushya rwo kujya mu mahanga, passport cyangwa resepasi, ibyo bihugu biba byanditseho, ngira ngo abakora ingendo murabizi, biri muri EAC bakanoroherezwa mu ngendo kubw'imikoranire no gufatanya. Uyu munsi none rero n'uyu muryango wa EAC nabo bigaragara ko hari ibihugu bigiye kuvamo, cyangwa se bitari guhuza, hari abatarimo kumva ukuri cyangwa se icyo bagomba guharanira, bakumva ibitari byo bakanyuranya. Nibanyuranye rero nabo baraba bari mu gutakaza imbaraga bazikoresha aho zitagomba gukora, ariko nibazihuza bakazishyira hamwe, bakareba umurongo umwe muzima mwiza ugaragaza ibyishimo by'abantu, hanyuma n'Imana nayo ikishimana n'abo bantu, nibatuma abantu bababara, ubwo Imana nayo irabifite kubabara. Ubwo rero bahuze begeranye rero gucikamo ibice, bahuze nk'abakuru b'ibihugu baganire ku by'akarere, kuko akarere ubona karimo ibintu bitarimo gutungana, kandi abayobozi babitunganya babishatse rwose biroroshye. Ngira ngo rero nshuti bavandimwe, iyi ni Imbabazi TV 3, turi kubwira abantu ngo nimuhumure, ahubwo mukaze amasengesho, batambyi basenga, abanyamasengesho musenge, kuko Satani yahagurukiye umugabane. Abahanuzi bazana amakuru nyayo mazima, abasenga basengera ibyo bamenye bizima, hanyuma abayobozi nabo bayoborere mu buyobozi bw'Imana. Icyo nicyo kintu cyiza kandi gitunganye. Ngira ngo rero tubwire abantu ngo icyihutirwa nimwibuke Imana, nimumenye Imana. Muri ibi bibazo abayobozi bari gukemura no mu byo bifuza gukemura, mbere na mbere Imana bongere bamenye amateka y'Imana n'abantu, n'abahanuzi n'abatambyi n'abayobozi bakera. Nibashyiramo Imana izabafasha no kubitatura, ariko niba bayitaye bazirwanirira cyangwa babikora uko babyumva, ibahane mu babisha babo. Niko yakoraga na mbere niko yakoraga. Reka rero tubashimire tunabasezera. Byari ibyo bibazo bitatu ngira ngo hano twibajije, ari icya Ndayishimiye ni ugusenga, ari icya South Africa ni ugusenga, ari n'u Rwanda ni ugusenga, ari na Kongo ni ugusenga. Nta nzira imirashye, niba bitaraba nyine ntibiraba, ariko mukwiye gusenga. Ariko mwere kwikanga mu nzu yahiye kandi ntiyarahiye, ahubwo murebe abashaka kuyitwika, abari bo mubuza gutwika. Mwere kwikanga mu nzu yahiye, ahubwo murebe abashaka kuyitwika ari bo mubwira ngo basigeho. Bye. Murakoze cyane, mukomeze kugira umutekano.